reka twongere twigarukire muri Haiti. Ejo bundi nibwo twari turi kuganira ibiri kubera muri Haiti, uburyo imfungwa zari zatorotse, uburyo agatsiko k'amabandi kayobowe n'uwitwa Jimmy cyangwa se Barbecue gakomeje kwigarurira umujyi ndetse umurwa mukuru wa Haiti, tuvuga ko ubuyobowe 80% n'aka gatsiko k'amabandi aribo bari kuwugenga. Uyu munsi wa none ibintu byakomeje kuzamuka nono cyane, urugomo ndetse n'akavuyo byakomeje kuba byinshi cyane. Ni ukuvuga ngo agatsiko k'amabandi kitwajwe intwaro ubu tuvugana niko gakomeje kuyobora ndetse kari kwangiza byinshi. Abashinzwe umutekano nabo bakomeje kuba bari inyuma cyane, nta kintu bari gukora, bari inyuma nabo mbega birabarenze, bisa nk'ibiri kubarenga. Ikindi, ibihumbi n'ibihumbagiza by'abaturage biri guhunga, bari guhunga urugomo ruhari, irasana rihari, gutwikirwa, kuraswa, byose nibyo abaturage bari guhunga. Ushobora kwibaza ngo guverinoma iri hehe rero? Guverinoma iri gukora iki? Premier Ministre Ariel Henry ubu tuvugana ntabwo ari mu gihugu, niwe ubu tuvugana nari nabibasobanuriye. Ariel Henry niwe Premier Ministre w'iki gihugu, ariko kuko perezida yapfuye mu mwaka wa 2021 uyu mugabo n'ubundi niwe wari wese ashyirwaho, niwe acting president ubu tuvugana, niwe perezida uriho byaka kanya muri iki gihe twakwita nk'ikinziba cyuho kuko ntago yatowe, ariko ntago ari mu gihugu muri aka kanya. Uyu mugabo kandi none ikibazo gihari, Ariel Henry perezida w'iki gihugu muri kano kanya uko twabyita, aka kavuyo kose kajya gutangira ibibazo byose bijya kuba, ntago yari ari mu gihugu nka perezida agiye kugaruka mu gihugu, indege igiye guparika ku kibuga cy'indege, nibwo bamubwiye ngo ikibuga cy'indege cyamaze gufatwa cyangwa se kiri kuraswaho n'akavuyo k'uyu mutwe w'abagizi ba nabi. Umugabo indege ahita yongera arayikata, ntabwo iri guparika mu gihugu kandi ikibuga cy'indege ubona kiri kuraswaho n'abagizi ba nabi, abakasa indege. Nibwo yashatse guparika mu gihugu cy'abaturanyi ndetse bifatanye n'imipaka cya Repubulika ya Dominikani, baramwangira. Icyo gihugu kirabwira ati ntabwo tukwemerera guparika hano, ni igihugu bifatanye umupaka gutya neza bisangiye n'ikirwa. Repubulika ya Dominikani nibwo yabwiye n'umuperezida ngo indege yanyu ntiparike mu gihugu cyacu, nta buhungiro tubahaye. Perezida ahita yongera akata indege. Ubu tuvugana perezida yahise ajya gusaba ubuhungiro muri Puerto Rico, niho yagiye guparika iyo ndege ye, ubu ngubu nihari niho yahawe ubuhungiro, nihari. Gusa nanone nubwo ibyo byose bimaze kuba cyangwa se ibyo byose biri kuba, perezida ntawe uri mu gihugu, mbega guverinoma imeze nkaho nyine nayo idahagaze neza, abashinzwe umutekano bari inyuma, ibintu byose mbega biri rudubi. Gusa uyu munsi wa none umugizi wa nabi uyoboye kano gatsiko k'amabandi witwa Jimmy cyangwa se Barbecue yamaze gutangaza cyangwa se ameze nk'uwatanze gasopo, yiyama abayobozi, yiyama abashinzwe umutekano ndetse yiyama n'ibihugu by'amahanga. Uyu munsi yatanze gasopo. Umugabo dore ngo uyu n'amagambo yivugiraga, uyu niwe uyoboye gatsiko k'amabandi, yatanze interview yitwa afite n'imbunda mu ntoki, buri gihe akora interview afite n'imbunda. Yavuze ati uyu muyobozi uriho Ariel Henry naramuka atavuye ku butegetsi, iki gihugu kiraza kubamo intambara y'abaturage ndetse biraza no kurenga habemo na jenoside. Niyo magambo yitangaje, ari kuvuga ati uyu perezida uriho ni yegure nimba mushaka ko igihugu gisubirana amahoro. Ikindi, imiryango mpuzamahanga niza gukomeza kwivanga muri ibi bintu ngiri gushyigikira n'umugabo wita ngo ni perezida wacu tutaramutoye, igihugu kiraza kubamo jenoside. Niyo magambo yakomeje gutangaza. Bamwita Jimmy Cherizia cyangwa se Barbecue, nkuko yita imihanda imwita Barbecue. Ati imiryango mpuzamahanga, ibyo bihugu by'amahanga bibyita ibihanganye nibikomeza gushyigikira ubuno butegetsi buriho hano muri iki gihugu, waraba jenoside, kandi iyo jenoside irabarwa kuri ibyo bihugu n'amahanga. Twebwe icyo dusaba ni ikintu cyoroshye cyane, perezida rero ntabwo twamutoye, nave ku buperezida, haba amatora dutora umuyobozi dushaka, nta kindi dushaka. Niyo magambo avuga. Uyu mugabo Jimmy Cherizia nkuko nababwiye cyangwa se Barbecue tumaze kwirebera, uyu mugabo yahoze ari umupolisi ukomeye cyane muri iki gihugu, ndetse wa mupolisi igihugu cyose kiba kizi ko uyu mupolisi ari umuntu ushoboye akazi ke. Uyu mugabo yari umupolisi mwiza cyane muri iki gihugu. Gusa ubu tuvugana niwe muvugizi w'agatsiko k'amabandi yashinze, ni nawe muyobozi wako. Uyu mugabo ayoboye ako gatsiko k'amabandi ndetse ngo ni agatsiko k'amabandi kitwa ngo le groupe de vivre ensemble, niko biyitabo kano gatsiko. Ndetse ubu tuvugana ku gatsiko kamaze gufata umurwa mukuru wose wa Port-au-Prince, umurwa mukuru wa Haiti. 80% nibo bayoboye, polisi iri inyuma n'abasirikare bari inyuma, nabo ubwabo basanga bafite ubwoba bwo kwinjira mu mujyi. Se uyu mugabo yakomeje kugaragaza adashidikanya ko ubona ko ari umugabo uri kuvuga ibintu akomeje uko byagenda kose, nibakomeza kudakora ibyo ashaka cyangwa se ibyo aka gatsiko ke ayoboye bifuza, hagomba kuba jenoside muri iki gihugu. Byaba ari ibibazo. Ndetse bano bagabo bakavuga ko impamvu bino bintu bari kubikora cyangwa se urugamba bari kururwana bafite impamvu ifatika kandi impamvu inyuze mu mucyo. Icyo turwanira kinyuze mu mucyo kandi turacyemerewe. Bameze mbega bari kuvuga nkaho bari kurwana uburenganzira bwabo. No kuvuga ngo ikintu cyose kiri kubitera cyangwa se kiri gutuma ibi byose biba, no kubera ko mu mwaka wa 2021 ubwo perezida w'iki gihugu Moise yapfaga,
byabaye ngombwa ko uwari premier ministre hareshize iminsi 2 agizwe premier ministre no mu president wa Yusufu. Byabaye ngombwa ko uyu Henry ahita agirwa president, abigirwa n'umuryango mpuzamahanga. Baravuga ati muri ku president mugiye muri gutegura amatora, mwigeze hafi amatora nyine kugira ngo babashe ko bakwitorera umuyobozi nyine abaturage bitoreye. Gusa ngo uyu mugabo yakomeje gutinza amatora, agatinza amatora, ubutegetsi arabugundira pe kuko rero bisabwe, kuko nimba umuyobozi bamubwiye ati ugiye kubiyobora mu gihe cy'inzuba cy'umutego igihugu mwishyiramo mutegura amatora wera mu 2021 kugeza uyu munsi wa none nta matora araba. Noneho icyatumye bano bagabo barakara cyane, ukwezi gushize nibwo amatora yagombaga kuba muri Haiti, abaturage bakitorera president wabo, president nyine ubayobora bitoreye bihitiyemo. Ariko icyabaye niki, uyu mugabo ahubwo yahise atangaza, uyu nyine Ariel Henry yahise atangaza ngo amatora tuyimuriye mu 2025. Ngira ngo urumva ikintu cyatumye noneho kano gatsiko k'amabandi gahita kavuga ati tubonye impamvu natwe yo guhaguruka tukamurwanya. Icyo kibazo rero cyo kuba perezida uriho atarabitorewe yaregeje inyuma amatora, nicyo kibazo kiri gutuma, cyangwa se niyo mpamvu kano gatsiko k'amabandi nako kari kwitwaza kavuga ati impamvu turi kurwana, impamvu turi guteza akavuyo mu gihugu, ibi byose iyo niyo mpamvu isobanutse, mbega nicyo kirwo rwitwazo rwabo. Gusa nanone abantu benshi bashobora gutekereza ko kano gatsiko k'amabandi cyangwa se kano gatsiko kigometse kari guteza ibi byose ari agatsiko kari gukora ko kari kurwanira uburenganzira bw'abaturage bwo kugira ngo bayorwe n'umuntu bitoreye. Ariko unyuze mu baturage, abaturage ntago bishimiye kano gatsiko k'amabandi. Urugero ni nk'uyu musaza, uyu musaza aravuga ati baturashe, barasha ahantu hose, twavuye mu ngo zacu, ubu turi kuba ku muhanda tumeze nk'impunzi. Uyu ni umuturage. Urumva ko niba ari abantu bari kurwanira uburenganzira bw'igihugu ngo abaturage babeho neza, sinumva ko gutuma abantu bajya kuba ku muhanda ariko umuntu uri gutuma uburenganzira bwabo ko kuri kubugaragaza ko bakunze. Uyu mugabo avuga ati ngende umushoferi wa taxi, atariko ejo bundi bandashe mu kaguru. Ibi byose ntabwo nishimiye zino nyishyamba cyangwa se kano gatsiko k'amabandi ibyo kari gukora. Uyu mugore avuga ati iduka ryanjye baje barirasaho, twese nta mutekano dufite, ndi gusenga kugira ngo basi batazaza iduka ryanjye bakanarituritse. Abantu barahangayitse. Uyu ni umugore ufite akaduka bamwita Andrews Françoise. Abantu bagera mu 15,000 bamaze gukurwa mu byo bari mu buhunzi, tura abantu basigaye batonda umurongo kugira ngo bareke ko bahabwa ibyo kurya, ubuzima bumeze nabi. Ikindi kigaragara nuko uyu mugabo nubwo bino byose biri ko abaturage bari ko ubuzima bubi, urabona ko nta kwicuza k'ibikorwa ari gukora, ndetse urabona ko nta gahunda afite yo gusubira inyuma. Umva ahubwo amagambo yitangariza jewe ndiyama imiryango mpuzamahanga cyane cyane kwivanga muri iki kibazo ntibakivangemo cyangwa bashaka kuturwanya bashyigikira n'umugabo Ariel Henry, cyane cyane ubwo ndabwira Leta Zunze za Amerika, nkabwira Canada, nkabwira Ubufaransa ndetse n'ibindi bihugu byose byita by'ibihangange bishobora kuba byakwivanga muri iki kibazo. Nimwivanga muri iki kibazo ndaza guteza jenoside, kandi amaraso y'inzirakarengane zose zizapfira muri iki gihugu azabarwa kuri ibyo bihugu bikomeje gushaka gushyigikira n'umuyobozi uri kutuyobora tutaramutoye. Niyo magambo yavuze. Ni umugabo ugaragara nk'aho ari ikirara cyane, cyangwa se ugaragara nk'aho ari umugome, ndetse ari umuntu nyine wa muntu ufite imitekerereze y'urugomo no kugira nabi, kuko byonyine bigaragara no mu interview kuri ubona ko afite imbunda ari kuvugana umujinya, kugeza naho avuga ngo ibintu nibitagenda nk'uko abishaka haraza kuba jenoside. Kandi iyo jenoside noneho akumva ko atagomba kuba ari we wayiteje, akavuga ngo birabarwa ku miryango mpuzamahanga iri buze gushyigikira umuyobozi w'iki gihugu cyacu. Ndetse iyi nzobere mu bya politiki zigakomeza zivuga ati icyambere mumenye ko nta sasu nta n'imbunda n'imwe bikorerwa muri Haiti. Intwaro zose zinjira muri Haiti akenshi zinjirira ziturutse muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Rero Leta Zunze Ubumwe za Amerika kino kibazo bakigira icyabo. Leta Zunze Ubumwe za Amerika uyu munsi zakoze inama aho zavuga ati tugomba kureba icyo twakora kuri iki kibazo kiri kuba muri Haiti. Ariko se Leta Zunze Ubumwe za Amerika zakora iki? Leta Zunze Ubumwe za Amerika ikintu zahisemo gukora nicyo basanzwe bakoranye n'ibibazo nk'ibi bivutse. Bahise bavuga ati tugiye gufata amafaranga tuyashore kugira ngo bashyireho groupe igomba kurwanya, cyangwa se bashaka uburyo bashyiraho itsinda ryo kurwanya karagatsiko k'amabandi igihugu bagisubize ku murongo. Nibwo bemeje $200,000. Joe Biden yemeje $200,000 z'idolari zo kugira ngo barebe ukuntu zahabwa abantu bagomba gushyira kiriya gihugu ku murongo. Abo bantu ntabwo baraboneka, ntibaramenya ngo ni bande bagomba kujya kugerageza gukubita barabagizi banabi kugira ngo igihugu bagisubize ku murongo. Gusa Leta Zunze Ubumwe za Amerika zahise zimaze kuvuga ngo twemeye gutanga $200,000 zo zamaze gutanga z'idolari. Zirahabwa ndi ni bande bari bujye kurwanya ari amabandi. Gusa amabandi nkwibutsa ko yavuze ngo ibi byose Amerika ibyivangamo cyane igihugu icyo ari cyo cyose, hano haraba jenoside. Byaba ari ibintu bibi cyane. Muri Haiti twongeye kwabona ibibazo nk'ibyimaze imyaka tuhabona imitingito n'ibindi byinshi byagiye bihaba bitari byiza. Habaye jenoside byaba ari bibi cyane.
gusa ikibazo muri kano kanya abatuye muri Haiti bari gukubitwa ndetse bafite ibibazo bikomeye cyane. Hari imyivumbagatanyo idasanzwe, imodoka ziri gutwika ibintu byose, amasasu hirya no hino, ariko abaturage bameze nk'abari gutererwa, nta kintu bari kubwirwa, nta muntu uri kubafasha pe. Ndetse nanone ngo n'umuryango w'abibumbye wakagombye kuba uri gutanga inkunga cyangwa se ibyo kurya bibafasha, ngo bitewe n'ibyo basabye, ngo umuryango w'abibumbye watanze 2.5% by'ubufasha bakeneye muri kano kanya. Ndetse ngo ibihugu by'abaturanyi nabyo byatangiye kubatera umugongo. Ubundi ibibazo bibaye gutya, intambara n'ibiki, usanga ibihugu by'abaturanyi kenshi ari abantu bahungira, ariko ibihugu by'abaturanyi bikomeje gusa nk'ibitera umugongo Haiti. Ngo urebye hano ku ikarita nanone y'igihugu cya Haiti ubundi yo na Dominican Republic ni ikirwa kimwe, basangiye ikirwa, ariko nanone ngira kira gihugu basangiye cya Dominican Republic basangiye umupaka cy'igituranyi cyavuze ati nta buhungiro turi bubaye, kandi ni ibihugu ubona ko nyine bisangiye ikirwa, nta handi hantu abantu muri Haiti bahungira. Urabona bahunze nyine bahita bajya muri Dominican Republic, apana wenda cya gihugu usanga kizengurutswe n'ibihugu byinshi wavuga ngo ni utagiye Uganda wajya hehe. Oya, iki ni igihugu gisangiye na Dominican Republic ikirwa, ku buryo nta handi hantu baba bafite ho guhungira usibye hariya muri Repubulika ya Dominicana. Urabona none babimye ubufasha, bana bahakaniye, abo bose basangiye ikirwa bita ngo ni Hispaniola, nicyo kirwa batuyeho. Ariko ikibazo gihari, umuyobozi w'igihugu cya Repubulika ya Dominicani we yamaze kubyitangariza mu magambo ye, ndetse aho ni nyuma y'uko n'ubundi babwiye n'indege ya perezida ngo ntabwo indege yawe yaparika hano, ntabwo twayikwemerera. Dore umuyobozi ibyo yatangarije amagambo ye, yavuze ati twebwe nta buhungiro tuzigera dutanga. Ni Luis Abinader, ni perezida wa Dominican Republic, yatangaje ati nta buhungiro twebwe igihugu cyacu tuzatanga, nta mpunzi dukeneye mu gihugu cyacu. Mu magambo ye gutyo, ni kare nta mpunzi zatugerera mu gihugu, kandi abantu bari muri Haiti nta handi hantu bafite ho guhungira usibye iki gihugu cyonyine bifatanya, basangiye ikirwa. Haiti gusa nanone nkwibutsa, Haiti iri mu gihugu cyagiye gihura n'ibibazo byinshi. Ikindi, Haiti iri mu bihugu bikennye ku isi pe, ni nacyo gihugu ubundi gikennye muri biriya bihugu byo muri Latin America, kiri mu bihugu, nicyo gihugu cya mbere gikennye kurusha ibindi muri kariya gace. Niyo mpamvu ubona badashaka no kuba ubuhungiro, nyine umukene akenshi hari ukuntu aba adakunzwe. Ikindi, Haiti iri ku mwanya w'163 mu bihugu 191 biri ku isi, mu bihugu bikennye. Ngira ngo urumva ko kiri ku mwanya mubi cyane, ugaragaza ko ari igihugu gikennye n'ubundi, ariko ugasanga kugira ngo barebe bateza imbere, dore bari mu bindi bibazo, bari mu ntambara. Haiti akaba ari igihugu busanzwe cyari igihugu cyiza kandi gisa neza cyane, ko bakundaga no kugimba ngo ni igihugu bundi bakunda gutazira cyangwa se bita ngo ni la perle des Antilles, ariko uyu munsi wa none iryo sarumenya ryatakaje agaciro, nta muntu ukiryitayeho, banze no kubaho ubuhungiro. Biraza kugenda gute? Reka tutegereze tuze kureba. Nkwibutsa ko uyu muyobozi wabo Henry n'ubundi ibi byose bibaye yari amaze kuva muri Kenya, amaze gusinyana na Ruto amasezerano y'uko Ruto yakorezayo polisi y'abanyakenya kugira ngo ijye kureba ko yagarura amahoro muri Haiti. Ariko reka turebe biraza kugenda gute. Leta z'ubumwe zamaze gutanga $200,000 turamenye zirahabwa abande biyemeza kuba bagenda bakagarura amahoro muri Haiti. Reka mbabwire ngo mwibuke gukora subscribe, ndaje